Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe. Ndabasoje mwese abari mu nzu y'Imana n'abazi mu ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV. Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Tugiye kuri ijambo ry'Imana. Ijambo Imana impaye rigiye gufasha imitima yacu twese, kandi tukagira ibihe byiza, tukagira ibyishimo n'umunezero biva ku Mana. Reka dusenge Imana. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo duhaye, tuguhaye ikaze kugira ngo uze utwigishe. Buri wese ubyumva n'abazabyumva nyuma, ndabasabiye kugira ngo buri wese umwere igisubizo mu byifuzo afite, abarwayi bakize. Mushimiye ko ubikoze, kandi ko ugiye kuduhera ibihe byiza mu izina rya Yesu. Amen. Turasoma ijambo ry'Imana mu byahishuwe, byahishuriye Yohana. Ni igitabo benshi badakunda gusoma, ariko cyiza cyane nanone nk'ibindi byose. Turasoma igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu gusa. Aravuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Uhanye ibyo yabonye byose, ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo. Hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Aya magambo ni amagambo atari menshi, ariko ni amagambo ukwiye kumva, cyane cyane ko Yesu ari kuvuga ngo igihe kiri bugufi. Umuntu wese akwiye kuba maso kuko igihe kiri bugufi. Aya magambo yahawe umukozi w'Imana witwa Yohana. Yohana ni nde? Yohana ni muntu ki? Mu ntumwa za Yesu uko ari 12, iyi ntumwa yarimo ikiri mutoya, cyangwa se wari mutoya mu ntumwa za Yesu, yari Yohana. Yohana yari umusore mutoya, mu gihe ba Petero bari abagabo bakuze, bakuze rwose, n'abandi barimo bari bakuze, Yohana yari mutoya. Ariko tukabwirwa yuko Yohana ngo niwe mwigishwa Yesu yakundaga, n'abandi Yesu yarabakundaga, ahubwo nyine Yohana ngo niwe Yesu yakundaga cyane, ariko n'abandi bigishwa ba Yesu nabo bose Yesu yarabakundaga. Rero Yohana ahantu hamwe tubona yuko igihe kimwe Yesu Petero yigeze kumubaza cyangwa kumubwira ijambo, aravuga ngo ariko se ko unsezeranije ko ari jyewe uzubaka itorero ryawe. Noneho Petero yitegereza Yohana, mbese Petero asa nk'unejejwe n'uko Yesu avuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye. Noneho Petero yumva biramunejeje cyane, yumva amarangamutima arazamutse cyane, kuko Petero yakundaga kuba umuntu w'umutegetsi, yishimaga ukuntu azaba umuntu mukuru muri abo bigishwa bandi ba Yesu. Noneho abwira Yesu ati ariko se ni byiza kuko umpaye ko ari jyewe uzubaka itorero ryawe. Ariko se nk'uriya atunga urutoki Yohana ati nk'uriya azamera ate? Yesu avuga ijambo rikomeye cyane, mutege amatwi muryumve. Yesu abwira Petero ati, mbese ndashaka kubivuga amagambo yanjye, Yesu asa nkaho abwira Petero ati koko nguhaye ubutware, nguhaye kuzubaka itorero ryanjye, ni ikintu cyiza kuko kinakomeye, atari ko muri mwe hari abatazapfa batabonye ubwami bw'Imana. Burya rero Yesu yavugaga Yohana. Aha rero dusomye uyu munsi mu byahishuwe, abigishwa ba Yesu
bari baramaze gupfa abenshi nibatari na bose ahubwo hasigaye Yohana kuko nkuko nababwiye mu kanya Yohana niwe wari mutoya mu ntumwa za Yesu niwe wari ukiriho noneho mu gutoteza itorero rya Kristo Yohana we mu bihano yahawe hazamo nuko ngo acibwa akajwa kugirwa cy'ipatimo ahantu kugirwa cy'ipatimo habaga n'ahantu hateye ubwoba habaga ibinyamaswa haba hari ahantu hateye ubwoba nyine babati mu mute ipatimo mwe kwirwa yena muna mwica inyamaswa zamurya cyangwa se nzari mwicireyo nuko baragenda Yohana bajugunya kugirwa cy'ipatimo aho ngaho nyine kugirwa cy'ipatimo niho Yesu yamusanze amen amen Budi haragiye abantu bazakujugunya haragiye abantu bazaguhakato haragiye abantu bazagufata nk'utakiriho haragiye abantu bazagufata nk'utakwiriye kugira gaciro muri societe haragiye abantu bazagufata nkaho wapfuye kandi ukiriho ugihumeka ahubwo bakujugunye iyo ngiyo hari abantu benshi muri iyi si basa nk'abajugunywe cy'ipatimo patimo si yawe sinzi ari iyi hari abantu bahawe akato hari abantu batakibarwa nk'abantu basanzwe abantu hari abantu baswa agaciro hari abantu babayeho bafatwa nk'aho bapfuye kandi bakiriho kubera ko abantu babahaye akato abantu bagushyize ahantu udakwiye kuba ahantu hatababwa n'abantu ahantu utagifite ukwitaho ahantu mbese mu by'ukuri nawe wumva ko ijuru ryakuguye hejuru ariko aho ngaho bene data mu ijambo ry'Imana Yesu ajya hadusanga Yesu ajya gusanga ahantu abantu bakujugunye bavuga bati muhakato mujugunye iyo ngiyo ntazaburi mwicira iyo ngiyo mwe kwirwa mu motaho n'igihe ngo murana mwica mujugunye iyo ngiyo ku ipatimo kigo cy'ipatimos ipatimo sinzi ipatimos yaba ari iyihe sinzi ikirwa wowe ubarirwaho uyu munsi ari ikihe ariko hari igihe mu buzima usanga cyangwa se abantu banabona ko uri ku kirwa cyawe wenyine uri ahantu wahawe akato uri ahantu utitaweho uri ahantu utegereje gupfa uri ahantu ufungiwe uri ahantu ho kubabarizwa uri ahantu mu by'ukuri abantu umwanzi wakwishima hejuru uri ahantu mbese mu by'ukuri abantu bavuga ngo agezaho aho umwanzi ashaka aho hantu Yesu wacu mpamvu tumukomeyeho cyane ajya hadusanga aho twasuzuguriwe aho twajugunywe aho twaherewe akato aho mbese ibintu biboneka ko byaducikiyeho Yesu ajya hadusanga akatunezeza nubwo Yohana muri icyo gihe nyine abantu bishimye abamurwanije nyine bishimye bati Yohana twamutaye ahantu gukirwa ubu ngubu ashobora kuba atakiriho inyamaswa zamuriye cyangwa se inzara yaramwishe Yesu agira gutya yohereza malayika we nk'uko twabisomye araza avugisha Yohana arazamurwa bimwe Yesu yavuze cya gihe ngo muri mwe hari abatazapfa batabonye ubwami bw'Imana Yohana azamurwa mu mwuka ajya kubona ubwami bw'Imana abona mu ijuru akiriho Yohana abona mu ijuru akiriho atapfuye abona ubwami bw'Imana abona ibyo abandi intumwa za Yesu zitabashije kubona mu gihe yari umuntu w'umunyabyago abantu bavuga bati urakamera nka Yohana uragapfa nka Yohana urakabaho nka Yohana ahubwo Yohana we abo umunyamahirwe abo umunyamugisha yereka ibyo mu ijuru kandi akiri mu isi Yohana Yesu amwereka ibyiza byo mu ijuru Yohana ahabwa ubutumwa bw'amatora arindwi yo muri Aziya ari amatora arindwi yo muri Aziya ahagarariye amatora yandi twese turimo buri usomye buri toro wamenya aho uhagaze hariho wamenya itoro ubarizwa amaririye amatora arindwi tubona mu byahishuwe Yohana ahabwa ubutumwa bw'aya matora yose kandi ibyo yahawe bigira umumaro n'ubwo biracyadufasha biracyubaka itorero ry'Imana uyu munsi Imana impaye iri jambo kugira ngo umeze wowe wumva waraciriwe ipatimos uyu munsi mpawe ijambo kugira ngo ubwire wowe wumva witwa umunyabyago muri iyi minsi Imana mpaye iri jambo ngo ubwire wowe
wumva warahawe akato na sosiyete Imana impaye ijambo ngo wowe muri iyi minsi wumva uri mu kato uri ahantu ufungiye uri ahantu ubabarizwa uri ahantu wajugunywe uri ahantu hatababwa n'abantu uri ahantu ku kirwa cyawe uyu munsi Imana impaye ijambo ngo humura nubwo uri kuri patimo kuri icyo kirwa Yesu agiye kuza gusure kandi akunezeze Yesu ashimwe muri iyi si tugatugira ibirwa tujugunywaho ariko dufite Yesu wacu dufite Yesu usanga ipatimo akatunezeza dufite Yesu usanga ipatimo akatujyana mu ijuru akatwereka ibyiza byo mu ijuru dufite Yesu usanga ipatimo tukabona imigisha abandi batabonye dufite Yesu usanga ipatimo yacu tukabanye mugisha uwo Yesu niwe batangiriza uyu munsi ngo mumenye ko uko yahoze ejo n'uyu munsi niko akiri kandi ko azahora iteka ryose Yesu yagusanga aho ngaho kuri patimo yawe Yesu yagusanga kuri ikirwa cyawe waciriweho Yesu yagusanga muri ubwo buzima urimo uyu munsi Yesu yagusanga aho hantu abanzi be bishimiye kuba Yesu yagusanga aho hantu hatanejeje mu buryo busanzwe Yesu yahagusanga kandi akakunezeza tujye gusenga Imana ndagira ngo mbarimo ibyiringiro no gukomera muri mwebwe ko nubwo uri muri ipatimo nubwo uri gukirwa aho ngaho waciriwe ariko Yesu ni muzima Yesu yahagusanga Yesu yakunezeza Yesu yakwereka igisubizo Yesu yakwereka ubwami bw'Imana abandi batabashije kubona Yesu yaguha imigisha abandi batabashije kugeraho Yesu yagukoreye ibitangaza abantu batabashije kubona uyu munsi bashyize mu ibyiringiro mu izina rya Yesu ngo mukomere nubwo muri kubirwa bikomeye biriho ibyago ariko Yesu ashobora gusanga aho ngaho kandi agahindura amateka y'ubuzima bwawe urakoze mwami Yesu ijambo ryawe sinzi aho rizagarukira sinzi buri wese ubyumva ikirwa yaba yarajugunyweho sinzi ubuzima mwene data ari gucamo mu buzima bw'akato ubuzima bwo kubabazwa ubuzima buruhije ariko udusezeranije ko aho ngaho naho ujya uhasanga umuntu kandi ukamunezeza ndetse akabona ibyiza abatari gukirwa batabashije kubona iri jambo mwami Yesu risobanura ubwoko bwawe babashe kuryumva kandi ushyire mu bikorwa icyo rivuga mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikoreye